kuri ngiye ku giti cyanjye numva ko ibitangazamakuru cyangwa se itangazamakuru na abafatanyabikorwa twagombye gufatanyiriza hamwe nkaba numva ko ari abantu bakagombye kutuba hafi no kudufasha kugira ngo ibihangano byacu tubibonemo inyungu ya kuko nabona abafatanyabikorwa bacu ya kuvuga rero ngo bakwishyura mbonje ntabwo nigeze ninjira mu nama zitegura iryo tegeko cyangwa se ngo menye uburyo byateganyijwe menye uburyo bizajya bikorwamo ariko icyo navuga ni uko ubu ngubu twari dukeneye itangazamakuru hafi yacu kugira ngo n'umuziki wacu ukomeze uzamuke abanyarwanda bakomeze kwiyumvamo abahanzi babo ahubwo hakarebwa izindi nzira zitarakorwa zigomba gukorwa kugira ngo tubone inyungu mu bihangano byacu ko niba abantu bakibaninga music ku masiti yose batishyura urumva nta kintu batumariye usibye kubaninga amasidi no gucuruza indirimbo zacu mu buryo twe tutabonamo inyungu ariko itangazamakuru idufasha byinshi cyane rero nkaba numva ko hari byinshi byo gukorwa mbere y'uko twagera aho ngaho ni ukuvuga ko ntabwo wemeranya n'icyemezo rura yafashe cyo kuba abahanzi bakwishyurwa n'ibitangazamakuru rwose gusa nanone niba igitangazamakuru gikoresheje ibihangano by'umuhanzi mu bikorwa birimo inyungu nko kwamamaza cyane cyane kwamamaza numva ko icyo gihe wenda umuhanzi nyir'igihangano yakagombye kuba abizi babizanye ariko mu rwego rwo gucuranga umuziki gusa bisanzwe numva nta kibazo twakifite mu itangazamakuru cyane ese ubundi Rafiki wenda bitewe n'igihe umaze muri uyu muziki navuga ko uri inararibonye wabonye uko umuziki wagiye ukura kugeza kuri uyu munsi wenda nk'iyo urebye ubona itangazamakuru ubundi hari icyo rifasha umuziki w'abanyarwanda mu bijyanye na business mu bijyanye no gucuruza cyangwa se gukorera amafaranga ya urumva niba music icurangwa ku maradiyo kuko percentage nini y'abanyarwanda ireba ikurikirana radiyo ibyo n'ibigihangano kimenyekane bakamenya umuhanzi abantu bakifuza kumubona abantu bakifuza kureba indirimbo ze ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye numva ko rero icyo gihe biba byakoze hanyuma tugaruke kuri kino cyemezo rura yafashe ubundi yigeze iganiriza abahanzi wenda kugira ngo nabo batore bemeze ko ibitangazamakuru byabishyura cyane barisohoye gutyo igiti cyanjye ntabwo nigeze mba muri iyo nama niyo mpamvu nakubwiye ati ntabwo mbizi fezabilite zabyo uburyo bateganya kubikoramo ese nangahe bazajya bishyura nde bigenda bite ibyo byose ntabyo nzi ariko rero icyo numva ni uko rura yakagombye kutwegera ahubwo ikamenya ibibazo byacu dufite bikomeye bitubangamiye bituma uyu munsi umuziki tuwukora nko kwitanga kandi ari umwuga wakabashije kuba udukiza Rafiki reka ngushimire cyane urakoze urakoze cyane